Hi, ndabasuhuje mwese mukurikiye iyi channel yacu. Ni channel nshyashya yitwa Murenge Top TV. Ku mazina yanjye nitwa Mwamikazi Irene, nguhaye ikaze wowe udukurikiranye kuri ino channel yacu nshyashya. Kora subscribe wowe utarayikora, like, comment, share kugira ngo ukurikirane ibiganiro byacu bya buri munsi. Tubafitiye byinshi byiza: iyobokamana, imyidagaduro, amakuru asanzwe avugwa hirya no hino ku isi, ndetse tuzajya tubagezaho byinshi byiza. Tubahishiye byinshi, ntacyo muzatuburana. Ufite icyifuzo, igitekerezo cyangwa se ubundi butumwa bwose ushaka kutugezaho, twandikire kuri izo namba zacu ziri aho munsi kuri channel yacu. Muri comment shyiraho icyifuzo cyawe, tuzabisoma kandi tuzakurikiza icyifuzo cyawe kuko turi hano kubera wowe.